nongere mbasuhu zimwe se mwari z'abakurikira BTN muri aya masaha nkuko maze kumenyera turi mu ntara y'Iburengerazuba no BTN TV yabaye yahiyemukiye muri iyi minsi kugira ngo turebe uburyo abaturage batuye mu ntara y'Iburengerazuba babayeho habari muri iki gihe cy'icyorezo cya COVID-19 cyangwa se n'ubundi buzima bwabo bwa buri munsi by'umwihariko tureba imyaka 26 irashize u Rwanda rwibohowe se abaturage batuye muri aka karere mu turere tugeze kuri turindwi ko mu ntara y'Iburengerazuba babayeho bate turareba ibijyanye n'imibereho myiza y'abaturage turebe ubukungu turebe iterambere turebe ku bikorwa remezo ndetse turebe n'ubuzima bwabo muri ibi bihe by'icyorezo cya COVID-19 ku munsi w'ejo rero twari turi kumwe n'umuyobozi w'akarere ka Rubavu twari twabasezeranyije uko kuri uyu wa gatandatu tuza kuganira n'umuyobozi w'akarere ka Ngororero ndetse na Nyabihu kuri iyi saha ndi kumwe n'umuyobozi w'akarere ka Ngororero aho tugiye kuganira kuri ibyo byose twavuze ibijyanye n'imibereho myiza y'abaturage iterambere ry'aka karere ka Ngororero ubuzima bw'abaturage bahatuye ese kugeza kuri ubu ngubu babayeho bate ibibazo bafite ni ibihe ese ingamba zihari mu kubikemura zo ni izihe turi kumwe na Ndayambaje Godfrey nguhaye ikaze turakoze cyane BTN turabashimiye kandi ko mwitabiriye ubutumire bwacu mukaza no mu karere ka Rubavu kuko haturi ni mu karere ka Rubavu murakoze cyane nguhaye ikaze uratangira wibwira abadukurikiye nubwo nakuvuze ariko baba bakeneye no kumva ijwi ryawe murakoze cyane murakoze nitwa Ndayambaje Godfrey ndi umuyobozi w'akarere ka Ngororero akarere ka Ngororero akaba ari kamwe mu turere turindwi tugize intara y'Iburengerazuba ni akarere kagizwe n'imisozi miremire kagize n'imigezi myiza ishobora kubyazwa umusaruro ikabyara amashanyarazi iyo urebye rero akarere ka Ngororero ni akarere kari ku buso bungana na kilometero kari 6679 gatuwe n'abaturage 382,000 na 984 urumva ko ni umubare utari mutoya ku buryo usanga abaturage batuye ku bucucike bungana na 193 kuri kilometero kare imwe aka karere rero ni akarere kagizwe n'imirenge 13 tukari 73 n'imidugudu 419 abaturage bagatuye bari mu ngo 193,416 akaba ari akarere by'ukuri nako gakataje mu iterambere navuze ko ni akarere gafite imisozi miremire ariko ya misozi miremire ibyazwa umusaruro ku buryo usanga 95% ku ijana by'abaturage batunzwe n'ubuhinzi n'ubworozi ibyo rero bituma ubukungu bw'akarere bushingiye ku buhinzi ibihingwa bihera ahera ibirayi ibishyimbo ibigori imyumbati hera ingano ni akarere kabamo urutoki ni akarere keramo ibihingwa bitandukanye ariko by'umwihariko akaba ari akarere gafite igipande kimwe keramo ikawa n'ikindi gipande keramo icyayi kimeze neza kiryoshye kandi gikunze kuba icya mbere ahantu hatandukanye iyo urebye rero twinjiye mu bukungu bw'akarere mu buzima bw'akarere muri rusange ni akarere usanga gafite opportunity nyinshi cyangwa se amahirwe menshi yo kubyazwa umusaruro ku buryo abantu bashaka gushora imari bashobora kuza mu karere ka Ngororero mu gushora imari bashobora kujya mu bikorwa bitandukanye hari ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro aho usanga amabuye y'agaciro aboneka ahantu hatandukanye henshi mu karere kacu muri buri murenge usangamo koruta wolufuramu gasegereti ametiste iwe rishyashya ndetse n'andi mabuye abahanga bagishakisha kugira ngo bamenye uko ubwoko bwayo iyo urebye rero ubuhinzi bw'icyayi n'ikawa nabwo ushobora gushoramo imari kuko ubutaka bwa Ngororero bwira ikawa n'icyayi nk'uko mbivuze byumvikane rero ko umuntu ushaka kumbuka cyane kugira amafaranga menshi arashobora kuza akongera ubwo buso kuko ubuso w'ingaho ikawa n'icyayi buracyari butoye ikinanoneyemera tutarinjira mu bukungu cyane tuzaze turebe ku bijyanye n'imibereho myiza y'abaturage kugira ngo tuze kureba ese umuturage wo mu karere ka Ngororero ubuzima bwe kugeza kuri ubu buhagaze gute watubwiye ko abarenga kuri 90% batunzwe n'ubuhinzi ahantu hari ubuhinzi cyangwa se abantu bahinga usanga bihaza mu mirire aho kugeza kuri ubu mu karere ka Ngororero haracyagaragara ni kumwe mu karere ko mu ntara y'Iburengerazuba usanga ikibazo cy'imirire mibi y'abana cyangwa se igwingira bikigaragara byo bihagaze gute mugeze he muhangana n'iki kibazo murakoze cyane ku bijyanye n'imibereho myiza iyo urebye twavuga ko kuba hari imirire mibi yagaragaye mu karere ntabwo ubundi ari ukuvuga ko ari ubukene bwinshi bukabije ahubwo ni ya myumvire bigomba guhinduka
kuko nkuko nabivuze na kariye karimina dufite inka zimaze gutanga turebye muri gahunda ya girinka ni 2011 bimaze birenga aho rero nizanka zibyara tanga umusaruro kumata abana bashobora kunywa mata ariko nyine nkuko byagaragaye mu minsi yashize twari turi mu bantu bafite imirire mibi mu murenge wa Gashubi n'umurenge wabwira umurenge wabwira mu kagari ka Gashubi aho rero mpereye nko nkaho muvuze twari dufite abana bagera kuri 46 bari bafite imirire mibi ariko muri uyu mwaka abo bana bose bavuye mu mirire mibi nanone iyo urebye usanga imibare ahantu hatandukanye aho byagaragaye ko abaturage bacu abana bafite imirire mibi ibyo byagiye bigabanuka bitewe n'ingamba zagiye zifatwa zitandukanye twose turimo tw'igikoni birenze mu 30 tumaze kubaka mu karere hafi buri umuturage murumva ko hafi buri rugo turifuza ko haboneka akarima k'igikoni twateye imbuto zera zigomba gufasha abaturage ziribwa izo ntizera ariko turimo tw'igikoni twe duhita tubyazwa umusaruro nanone twakoze icyo bita igikoni cy'umudugudu aho ni ahandi ababyeyi bahabwa amahugurwa yo guteka neza ibyo yuzuye buri wa kabiri na buri wa kane muri buri mudugudu kugira ngo barwanye ya mirire mibi ibyo rero byatumye tubasha guhangana na iki kibazo kijyanye n'imirire mibi ariko n'utugarutse mu buzima muri rusange mu bijyanye n'imibare ku mirire mibi ukugeza kuri ubu ngubu byaragabanutse ariko bigeze ku kihe kigero murakoze urebye twari turi dufite imirire mibi twagiraga abana bangana na 482 abo bana bose bavuye muri imirire mibi ngo dusigaranye abana 40 nabwo nuko bari bafite n'ibindi bibazo bijyanye n'ubuzima ariko nabwo turi gukora ibishoboka byose kugira ngo bavemo ariko nako dufate ingamba kugira ngo batagira umwana mushya nawe winjira mu mirire mibi ibyo rero ko impamvu tubikora impamvu tunabishobora ni uko ari akarere by'ukuri kera kandi aho bigaragara ko umuturage yamaze gusobanukirwa neza n'icyo umwana akwiye kurya ibitunga urugo ntabwo bibura ariko nanone birahuriramo n'ibikorwa bitandukanye n'ubundi yaba bya binini ntangiye kuvuga by'ubukungu akazi kagiye gatangwa binyuze muri VUP bidufasha kurwanya ya mirire mibi nanone ukareba n'imyumvire y'abaturage igenda ihinduka ku bijyanye n'imyumvire kugeza kuri ubu ngubu hari uburyo nk'abaturage gusanga kuko biza nk'uko wari ubivuze muri aka gace mureza mu karere ka Ngororero ariko ugasanga umubyeyi ntazi gutegura indyo yuzuye hakorwa iki ese mu bigeze hehe abaturage barabyumva cyangwa baracyumva ko kurya neza ari ukurya za nyama ukarya uburyo kandi ugasanga bya bindi barya bidatuma abana babaho neza mu bigeze hehe mu bijyanye n'imyumvire yego murakoze cyane nk'uko natangiye mbivuga wasangaga umuturage yumva ko kurya neza ni ukurya umuceri kuko umuceri ntabwo dukunze guhinga iwacu akumva ko ni ukurya inyama byonyine nyamara tugira imboga za dodo tugira na kare navuze keramo ibitoki tugira imineke tugira imbuto ziribwa zitandukanye hera ibinyomoro byinshi hera amacunga n'ibindi rero imbaraga twazishyize mu kwigisha no guhamagurwa abaturage bacu kugira ngo bamenye kuvanga ibyo iyo ndyo bavange bamenye ibyo yuzuye ibigizwe n'iki ubu rero nicyo cyadufashije kurwanya imirire mibi uyu munsi rero intambwe yaratewe nk'uko nabivuze imyumvire yahindutse imyumvire igenda ihinduka rwose si ijana ku ijana kuko birumvikana abantu ntibumvira rimwe ariko urabona ko bigenda bihinduka babana twabonaga imirire mibi uyu munsi wa none ntabwo ariko bikimeze tukiri ku bijyanye n'imibereho myiza y'abaturage buryo umuntu afite ubuzima bwiza umuyobozi aba afite aba agomba no kuba afite ibijyanye n'isuku n'isukura mu karere ka Ngororero ibijyanye n'isuku n'isukura muhagaze he ese abaturage bafite ubwiherero bwujuje ibisabwa cyangwa niba abandi usanga bafite ubwiherero burangaye cyangwa budasukuye byifashe bite murakoze cyane iyo tuvuze isuku ako kanya duhita twumva amazi amazi meza tugeze kuri 70% byumvikane turacyafite 30% batabona amazi meza nk'uko bikwiriye ariko imihigo y'akarere yose tugenda tuyishyira mu gushaka uko ya 30% nayivamo rero wareba ku bijyanye n'isuku n'isukura buriya imirire mibi n'isuku nkeya birajyana ni ukuvuga muri kwa guhindura biruzuzanya sinzi niba ariko twabyita muri kwa guhindura ya mirire ya myumvire harimo no kujyana n'isuku ku buryo ubu ngubu abaturage dukomeza kubatoza ko bagomba kugira isuku birumvikana byakubitana noneho n'ibi bihe turimo byo kurwanya iki cyorezo nacyo cyikerezo COVID-19 bisaba ko wa muturage agira isuku ihambaye agira isuku yumvikana ubu rero icyo dukora dufite amatsinda yashyizweho agenda akurikirana urugo ku rundi
kugira ngo batoze abaturage bacu kugira isuku ku buryo burambye ariko nanone kugira ngo bumve ku isuku ihoraho kandi isuku ari isoko y'ubuzima iki cyari cyose umuntu adafite isuku umwanda ushobora kwinjira muri ya miriye miri cyane ko twabonye ko hajya gahinjiramo n'indwara zituruka ku isuku nkeya nanone mu ruko kurwanya izo ndwara no kurwanya miriye mibi kwifashisha ibikondera gusa biboneka mu karere uyu munsi wa none dufite ibigo 15 biri mu karere byumvikane ko uyu munsi buri murenge niba ufite ikigondera gusa ndetse ubundi bikanarenga yego tukagira rero n'ibitaro bibiri nabyo bikora neza dukeneye kuvugurura ariko uyu munsi bitanga serivisi ku baturage dufite poste de sante 26 muri zo 18 zirakora izindi turiho tukuvugana na minisante kugira ngo tubone abantu bo kuza kuzikoramo ku buryo dutekereza ko uyu mwaka ujya mu kwa 12 ku uyu mwaka zose zaba zikora kuko zubatswe ku byifuzo by'abaturage aho bavugaga batangaha kugira ngo tugere ku bitaro kugira ngo tugere twivuriza biragoye nibwo bwabo bagiye bahitamo aho tuzubaka ubwo rero murumva ibyo byose ntibizadufasha ariko tukongera twiyongeraho abajyanama b'ubuzima badufasha umunsi ku wundi aho buri mudugudu ufite abajyanama 4 bakora neza bafasha muri ya soko noneho hakajyana none n'andi matsinda atandukanye inshuti z'umuryango aya ni amatsinda atandukanye agenda dufasha twareba noneho icyo bita isibo buri sibo ikabikurikirana ubuzima bw'abaturage b'iwabo urumva rero uko bimeze dukomeje gushyiramo imbaraga nk'uko twabivuze isuku nkeya twayirwanya tukagira isuku imeze neza tukiri mu bijyanye n'imibereho myiza y'abaturage urebye kugeza kuri ubu ngubu iyo abantu babayeho neza usanga abana babo babasha no kujya mu mashuri bakiga ibijyanye n'uburezi byo bihagaze gute ku bikorwa remezo by'ababibu amashuri ndetse n'ibindi abana mu karere ka Ngororero bose bari kwitabira kujya ku ishuri murakoze bigaragara ko mu ntangiro abana bagitangira amashuri mu kwezi kwa mbere tuba dufite abana bagera ku 500 bari bataritabira ishuri ariko se uko aho kwigira hatari hahari nubwo hari ibibazo tugenda dukemura iyo urebye mu karere tumaze kugira amashuri ya sekondari 43 tukagira TVET 9 primeri ni ibigo 103 ndetse n'amashuri matoya y'abana muri karitiyene 110 ibyo rero bigaragaza uburyo ki abana kwiga babiboroheye ariko nubwo bimeze bityo ubu noneho tukongera amashuri ku buryo dutekereza ko nabo abana bavaga mu ishuri kubera bajya kure ntabwo bizongera kubaho urugendo rurerure ndetse n'umwana wavaga mu ishuri kubera ko umwarimu adashoboye kumukurikirana mu ishuri umubare munini w'abana ubwo nabyo byakemutse tukubaka ibyumba 640 111 turabyujuje bigena isakaro turi kuvugana n'ababishinzwe kugira ngo dushyireho isakaro ku buryo mu kwa 9 abana bari cyane rwose turi tayari ahubwo noneho na 636 nabyo twatangiye mu kwezi kwa 6 nabyo turagomba kubyigiramo muri uku kwezi kwa 9 abana bakabyigiramo ibyo byumba byose byongereye bizatuma ubucucike bw'abana mu ishuri bugabanuka umwarimu washobora gukurikirana neza abana b'umubare birumvikana umubare wumvikana umubare mutoya ariko nanone ba bana bajyaga kure bakora urugendo runini imvura yabo niyo ubona uko bagenda navuze ko akarere kacu na akarere k'imisozi miremire usanga igihe imvura iguye ya misozi imanura amazi mu bibaya amazi akuzura ku buryo ajya atwarana n'abantu umwana akagira impungenge zo kujya kwiga ariko imvura yaguye ariko aya mashuri tuba twubaka arakemura icyo kibazo reka tuve ku bijyanye n'imibereho myiza y'abaturage ariko none tutarabivaho turi mu mwaka wo kwishyura ubwisungane mu kwivuza kugeza kuri ubu mu karere ka Ngororero bihagaze gute abamaze kwishyura ubwisungane mu kwivuza ni bangahe se abantu barabyitabira cyangwa iki cyorezo wenda cyabakomye mu nkokora bavuga bati nta mafaranga dufite byifashe bite murakoze cyane iyo urebye ntabwo icyorezo cyatukomye mu nkokora ahubwo icyorezo cyatuma ahubwo abantu n'utayatangaga yatanga kuko yaje ikintu kibangamiye ubuzima n'umuturage yagombye kumva ko ubwabyo yagombye kuyatanga ku buryo bwihuse iyo urebye rero umwaka washize twari kuri 82.3% uyu munsi tugeze kuri 41% mu mibare twari dufite ku mugoroba byumvikane ko turacyari hasi birumvikana ariko turi gushyiramo imbaraga kugira ngo nibura ku kwezi kwa 7
kurangira abantu twazamutse twongeye gusubira hejuru aha ngaha 41 ndavuga abaturage bitangira mituweli navanyemo babandi leta irihira bafashwa ku buryo butandukanye ku buryo bashyizemo usanga turi 58 ariko twebwe tureba cyane aha ngaha kuko tuba twifuza ko abaturage bacu bagira ya myumvire bazamura imyumvire gutanga mituweli ku neza uyu munsi rero abaturage bangorerero ntabwo bacitse intege mu gutanga mituweli ahubwo wenda ikiba kibiteye nuko ni bwa bukangurambaga bwaratinze bakajya bati turacyafite igihe ariko ubu ngubu icyo turi gukora dufatanyije n'aya matsinda navuze n'ubuyobozi bw'ibanze turiho tukuganira n'abaturage kugira ngo batange mituweli noneho aba basigaye nabo bayitange kandi ku buryo bwihuse bityo umuturage yicare azi neza ko afite ubuzima ariko azi neza ko afite ubwishingizi Reka twerekeze ku bijyanye n'ibikorwa remezo burya ibikorwa remezo byo bituma n'ubuzima bw'abaturage nabwo babasha kubaho neza kugeza kuri mu karere ka Ngororero mu bikorwa remezo muhagaze gute mu mihanda amazi byo bihagaze gute murakoze cyane mpereye ku mihanda mu karere ka Ngororero na karere ntabwo dufite kaburimbo nyinshi ariko ufite turayishimiye kuko dufite kaburimbo kugeza ku birometero 62 ubundi iyo urebye 2010 na mbere yaho akarere ntabwo twatuzi ko kaburimbo isa ariko ubu ngubu turashobora kujya Muhanga uri muri kaburimbo kaza Rubavu ni kaburimbo murabona ko ni intambwe ishimishije imyaka 10 irashize hari umuntu ubonye kaburimbo bwa mbere mu karere ka Ngororero ibyo muvuga ni ukuri imihanda y'igitaka dufite ibirometero 528 ni imihanda twagiye dukora ku bufatanye na VUP imishinga ya VUP yagiye idufasha cyane ariko nanone dufatanyije n'imiganda y'abaturage iyi mihanda rero ifite umumaro munini kuko ituma umusaruro ugera ku isoko ku buryo bwihuse imihahirane hagati y'abaturage bigenda neza gusa hariho imbogamizi kuko ari akarere kafite imisozi miremire twagiye duhura n'ibiza bitandukanye no mu gihe cyashize twahuye n'ibiza imihanda imwe y'ibiraro biracika ariko umunsi tugukorana n'inzego zidufasha abaturage bashoboye gukora ibiraro barabikoze bishatsemo imbaraga zirenze iz'abaturage nabwo tugukorana n'inzego zo kudufasha kandi turiteguye ko bizagenda neza iyo urebye rero ku bijyanye n'imiturire nabwo sinabura kukivuga kuko iyo misozi miremire umuntu ashobora kuvuga ati se muyituramo mute mu rwego rwo kugira ngo abaturage bacu batongera guhura n'ibiza kandi banature n'ahantu heza dufatanyije na Rwanda Housing ubu uyu munsi wa none dufite imidugudu 194 yateguwe yateganijwe ahantu hatandukanye uwo muturage wa Ngororero ntago apfa kubaka arubaka agasaba icyangombwa kandi icyo cyangombwa nticyishyurwa cyane navuga mu mirenge itari mu mujyi kuko tugira imirenge ibiri ifite ikora ku mujyi iyo mirenge rero umuturage mu kubaka mbere bajyaga bubaka uko bishakiye ariko umunsi wa none bubaka bamanje gusaba icyangombwa kugira ngo bature muri ya midugudu ibyo rero nabyo tubona ari intambwe ishimishije kuko ntabwo umuntu n'umwe yapfa gutura uko yishakiye kandi muri kwa gutura tumugira inama kugira ngo yubake bijyanye n'igihe kandi bishobora kumufasha kugira ngo inzu itamugwaho iyo urebye rero navuga ko mu bikorwa remezo ni byinshi umuntu yavuga dufite abafatanyabikorwa PSF iradufasha yubatse amazu meza ashobora kuza ukarara hari amahoteli muri Ngororero abantu bibwira ko amahoteli ari ku mazi gusa ariko dufite hoteli mu Ngororero zitandukanye zakira abantu umunsi ku wundi Ngororero ni akarere kagendwa kandi gahora kiteguye kwakira abashyitsi amashanyarazi ugeze ku mubare wa kangahe amashanyarazi iyo urebye 29 tukaba turi kuri 4% ariko umunsi wa none tugeze ku 31 n'ibice 5% nabwo birumvikana bigaragara ko tukiri hasi ariko nuko buriya abumwe ibyo mvuga uyu mubare mvuze ndawugeranya n'abaturage bacu bamaze kubona amashanyarazi ariko murazi ariko iyo hamaze kuza amashanyarazi insinga zimaze kugera mu murenge abaturage uburyo bwo gufata amashanyarazi burihuta byibuze muri iyo mirenge 13 yo mu karere ka Ngororero yose yamaze kugeramo uwo muriro nubwo bitaragera ku baturage bose yego iyi mirenge yose kwa 13 ifite amashanyarazi serivisi zitangwa dukoresha ubura buryo bw'ikoranabuhanga kandi iyi mirenge kwa 13 yose ifite interineti nubwo dufite 31% murumva ko iby'ingenzi byarakozwe nanone tukagira n'utugari twubatswe na two muri iki gihe dufite utugari 52 tumaze kugira interineti
kuki dutanga serivisi neza muri twa tundi 73 ubwo rero icyo dushyize imbere no kugira ngo twose tubashe kubona internet uyu mwaka twa twavuze ko mu migo y'umwaka tuvuyemo twagomba kwa tugari twese dufite internet ariko kubera ibiza n'izindi mpamvu zagiye zituma ibikorwa bitakomeza gukorwa neza byatumye tudashobora kugera kuri uwo mwore twifuza ariko uyu munsi turiho turihuta kugira ngo niba urukozi kwa munane gusiga buri kagari ka Ngororero gafite internet n'andi atari amashanyarazi twakoresheje off grid y'amashanyarazi y'imirasire kuko nayo aradufasha cyane kugira ngo wa muturage udashoboye kubona amashanyarazi aturuka amashanyarazi ya on grid abashe kubona amashanyarazi noneho aturuka ku mirasire y'izuba. Ugeze ko muza ku bijyanye no gutuza abaturage mu midugudu barabyumva kuba tuza mu midugudu ko hari ukuntu usanga benshi bavuga bati batujyana mu midugudu ariko ugasanga ntabwo ubutaka dufite bwo guhinga mu karere ka Ngororero ibijyanye no gutuza mu midugudu harabyumva murakoze gutura mu midugudu abaturage barabyumva mbere ibyo byari imbogamizi umuturage avuga ati njyewe niho data na mama bampaye cyangwa niho bavukiye barasazira nanjye nzahaguma ariko bijyanye n'ibiza twahuye nabyo byagiye rimwe na rimwe bidutwara ubuzima bw'abantu ubundi bikangiriza amazu bakabibona uyu munsi wa none buri muturage arashaka gutura mu mudugudu noneho n'udafite inzu mu mudugudu uyu munsi arakora ibishoboka byose agakodesha ariko akaza gutura mu mudugudu kugira ngo arinde ubuzima bwiwe barabyumva rwose igisigaye nuko nk'abayobozi tugomba gukomeza gufatanya tunareba nawe ubundi udafite ubushobozi kugira ngo habeho imiganda n'ibindi bikorwa bitandukanye bimufasha gutuma nawe abona abatura. Umuntu usuye akarere ka Ngororero nk'umuntu waba uhageze bwa mbere tujye ku byiza nyaburanga bigize akarere ka Ngororero yasura ibihe bice bihagana he? Ni murakoze cyane nibyo koko ubukerarugendo mu karere ka Ngororero burahari dufite parike nasiyonali y'igihugu igice cya Gishwati na Mukura iyo ni parike nshyashya abantu bataramenya ariko ushobora kugeramo ukabonamo inyamaswa nziza ukabona inzuri nziza za Gishwati zimeze neza urashobora kuza mu Ngororero kandi ugasura umukore wa Rwabugiri umukore wa Rwabugiri isiti imeze neza turiho dutunganya naho Kigeri wa kane Rwabugiri yahuriye n'umuzungu wageze mu Rwanda bwa mbere vuba ndetse n'umudage aho rero kugira ngo amateka atazibagirana twahubatse hoteli imeze neza uyu munsi wa none turiho itaratangira gukora ariko turiho dukora ibishoboka byose kugira ngo itangire ikore kandi izacumbikira abantu bashobora kujya muri ya parike nasiyonali ya Gishwati ndetse na Mukura aho rero bashobora gusura ubundi ugasura imisozi myiza ya Ngororero ugasura imigezi itandukanye ubona ukuntu igisuka hagati y'imisozi ubwiza nyaburanga burahari yego ni ukuvuga ngo umuntu aramutse ahatembereye ntabwo yabura ahantu heza hari n'amahumbezi mwatwikore n'ahantu hari nta karere kagizwe n'amazi nibaza ko haba ari n'akayaga akayaga karahari gaturutse no muri ya misozi n'amashyamba meza ateye kuri iyo misozi ibyiza nyaburanga rwose birahari wasura akarere yahava yishimye kugeze gukomoza ku bijyanye n'ubuhinzi byo mu karere ka Ngororero abaturage basha kubona kugeza umusaruro wabo ku masoko ibyo byo bahinga umunsi ku munsi babasha kubyaza umusaruro gute murakoze nk'uko nabivuze mu karere dufite ubuhinzi bwibanda cyane cyane ku bihingwa ngandurarugo ibihingwa umuturage ahinga agahita abikoresha ako kanya rero kugira ngo bigere ku masoko mu bishoko twavuze ko dufite imihanda igera ku 528 bifashishwe imihanda kandi dufite n'amasoko ibyo bihingwa bizaho kugeza umunsi wa none dufite amasoko ya kijyambere 6 tukagira amasoko matoya ariko nayo yubakiye 5 kandi ari mu mirenge itandukanye ku buryo abaturage kuva mu murenge umwe bajya ku isoko riri mu murenge w'iwabo biroroshye hanyuma nanone n'imodoka zivana wa musaruro ahandi kuri rya soko ziwujyana ahantu hatandukanye nabyo murumva ko iyi mihanda iradufasha nk'uko navuze usibye kuba yarahuye n'ibiza hamwe na hamwe ariko iyi mihanda idufasha kugeza umusaruro ku isoko ku buryo ubona abaturage barabyishimiye kuko umuhanda muraza akamaro kawo umuturage ntabwo akikorera umutwaro ngo akore ibirometero birebire kuko abafite imodoka
bakuse imodoka bafite amata yatsu abaturage bashize imbaraga mu bikorwa bitandukanye buri wese arebye imbere kugira ngo atere imbere murakoze dusa rero nk'abagana ku musozo reka turi noneho uburyo bwo kwidagadura mu karere ka Ngororero abantu bidagadura gute murakoze cyane mu karere ka Ngororero tugira ikibuga turikubaka stade ya Ngororero ni stade mu minsi yashize twari dusa nk'abayisobuje ariko dusigaje guteramo ubwatsi bumeze neza kugira ngo abakina bazayikinemo neza uyu munsi wa none hari n'umuntu ushobora kubona ko ibiza byayikubise akagira ngo tucitse intege ntizongera gukora kuko na karere gafite imisozi miremire ubutaka bwaratengutse buyinyuraho ariko ubu turi gutegura kugira ngo muri iki gihe cy'izuba twongere tuyitunganye ku buryo abantu bazayikeneraho ikindi nanone akarere ka Ngororero na kariko imisozi ku buryo korohereza cyane kwirukanka ku maguru atletisme hari cyo dufite cyitwa 20 km do mukore na marushanwa ajyaza buri mwaka hanyuma abantu bakirukanka baturutse ku biro by'akarere bakagera ku ya hoteli navuze ya hoteli navuze umukore wa Rwabugiri niyo mpamvu twabyise 20 km do mukore ni ukuvuga ngo aho rero bituma urubyiruko rw'iwacu mu Ngororero rushyira imbaraga birumvikana barirukanka ndetse bagatwara n'ibikombe bagatwara n'imidari ni ukuvuga ngo nanone usibye icyo turiho tugutegura uko twazajya urubyiruko rwacu rwazajya rugenda no ku magare rugenda no ku magare ibyo ntibiratangira ngo bifate imbaraga birashobora ko ari Abanyangororero bashobora kuba bajya hirya no hino bakazana hano Rubavu cyangwa bakajya Muhanga n'ahandi ariko turifuza kubitangiza natwe kugira ngo urubyiruko rwacu rubone aho rwitoreza bityo narwo rubashe kwiteza imbere yego naho muri atletisme dufite abana batwara imidari mu marushanwa atandukanye ku buryo twizera ko n'ubundi n'imisozi miremire kwirukanka yahagira afunguka kuri rukanka rwose abantu bamaze kumenyera yego muri rusange twarebye ubuzima bw'abaturage batuye mu karere ka Ngororero twabonye n'iterambere bamaze kugeraho ibikorwa remezo ni byinshi tumaze no kubona ibijyanye n'ubukerarugendo ibice bitandukanye wasura mu karere ka Ngororero mu ntara y'Iburengerazuba noneho reka tujye kuri iki cyorezo cya COVID-19 muzi ko kiri mu Rwanda ndetse no ku isi ni icyorezo gihangayikishije isi ndetse n'u Rwanda muri rusange mu karere ka Ngororero mugeze he muhangana nacyo murakoze cyane nk'uko mubivuze iki cyorezo nta muntu n'umwe kitatera ubwoba ariko si uko cyamutera ubwoba ngo aceceke ubu iyo umaze kubona kiguteye ubwoba wishyiramo imbaraga zituma nawe ukoresha imbaraga zose akavamo kujenjeka natwe rero mu karere ka Ngororero aho amabwiriza yo kurwanya COVID-19 yatangiwe natwe twashyize mu bikorwa yaba mu masoko uburyo bwo kugira ngo abaturage bacu mu gihe baremye isoko barabizi neza ko nawe usubiza undi barabizi neza ko bagomba kwicara batandukanye cyangwa ibyo bakora byose bakaba batandukanye nibura metero n'igice hagati y'umuntu n'undi barabizi neza ko mbere yo kwinjira mu isoko barabanza gukaraba amazi meza n'isabune ibyo bamaze kumenyera kandi bazi neza ko umuturage wese wo mu Ngororero agomba kwambara agapfukamunwa uko asohotse mu rugo ibyo rero ayo mabwiriza dufatanyije n'inzego z'ibanze inzego dukorana umunsi ku wundi twongera kwibutsa abaturage bacu kuko barabizi mu izo ya mbere niwo wabonaga abantu babifata nk'ibyoroshye ariko nyuma yo kugenda bakurikirana amakuru atandukanye amabwiriza agiye atangwa ndetse nuko natwe twagiye tubasobanurira inzego z'ibanze mu midugudu mu masibo n'ahandi no mu bindi byiciro by'abaturage ubu ngubu abaturage bacu bamaze kumenya neza ko bagomba kurwanya COVID-19 bakabana nayo ntibicire imirimo ariko nanone bagakora ibishoboka byose kugira ngo batagira ushobora kwandura cyangwa akanduza undi yego ni ingamba rero dufatiye hamwe twese kandi duhura kenshi dukoresha uburyo bwashyizwe bw'ikoranabuhanga ariko nanone guhura n'amatsinda matoya kugira ngo abantu tuganire kuri icyo cyorezo tujye inama turi uko bikorwa ariko ntitwavuga ko uyu munsi wa none tudafite abantu batarasobanukirwa tubafite cyangwa bakabasobanukira ariko batubahiriza neza amabwiriza niyo mpamvu twongera kwibutsa abantu neza ko bagomba kuyubahiriza bakayubahiriza utubari turafunze birazwi ariko tujye dufata abantu bimura utubari bakatujyana mu ngo zabo ahantu hatandukanye ibyo tujya duhora nabyo ariko umunsi ku wundi tugenda bigenda bikosoka kandi abaturage bakagenda babyumva tuributsa abantu nk'abo rero batabyumva kongera kumva neza ko iki cyorezo kiduhangayikishije twese kandi kukirwanya uruhare rwa buri wese bitagomba guharirwa abayobozi guharirwa abantu bamwe buri wese agomba kubyumva kugira ngo
noneho nitumara kukirwanya neza bizatume n'abana bacu batangira neza mu kwa cyenda bizatume imirimo imwe n'imwe yagihagarara yongera igakora kugira ngo ubuzima bw'abaturage bukomeze bumererwe neza. Hari ahantu hagenwe mu karere ka Ngororero wenda abantu bafite icyorezo bashobora kwakirirwa baketswe se ko bahuye n'abantu cyangwa hari ahandi mu mubohereza mu bindi bice? Murakoze. Nk'uko nabivuze, mu gukurikirana neza ko nta muntu wanduye cyangwa ko twirinda neza, twashyizeho icyo twise command post. Nk'uko n'ahandi byagiye biba ku rwego rw'akarere ikora amasaha 28 kuri 28. Dufite telefone itishyura 3345, aho umuturage wa Ngororero ahabonye bidasanzwe agomba kutubwira. Iyo ni telefone yiyongera kuri ya telefone n'ubundi isanzwe ya Minisiteri y'Ubuzima, iyo ngiye y'akarere ka Ngororero. Uhamagara ufite umuriro wonyine gusa muri telefone, ugahamagara hanyuma ugatanga amakuru. Kandi twashyizeho n'amatsinda ashobora guhita atabara yegera abaturage ku buryo bwihuse, dufatanyije na bya bitaro nk'uko nabivuze, y'amasantere de sante, abajyanama b'ubuzima n'abayobozi muri rusange. Rero ibyo bituma tubona tubasha kwirinda ku buryo bwo nyabwo, twirinda ku buryo nyabwo, bituma kuko uko gukurikirana umunsi ku wundi bituma tumenya amakuru y'abaturage bose bacu umunsi ku wundi. Ku bijyanye rero n'umuturage ushobora kuba akekwa cyangwa yafashwe agomba kujya, turacyafite amahirwe mu karere ka Ngororero kugeza uyu munsi nta muntu urabonekamo ariko twariteguye. Dufite isolation room ebyiri zitandukanye n'ibitaro cyangwa se ahantu dushobora gushyira abantu, hari ibyangombwa byose bitandukanye n'ibitaro. Ibyo izo niziyongera ku z'ibitaro kuko buri bitaro bifite icyumba bishobora gucungiramo umuntu waketswe agapimwa ya minsi yarangira 14 akabona gusubira mu buzima busanzwe. Natwe rero turazifite kandi zirakora. Tujya tugira abaturage bacu bishobora kugaragara ko baturutse mu bihugu duhana imbibi, akaza yanyuze mu nzira zitanazwi cyangwa se akaba yaturutse muri ka karere kashyizwe mu kato. Umuturage mu gihe yaje ntabwo aza ngo ajye mu muryango we kuko tuba dutekereza ko ashobora kuba yakwanduza abandi. Ajya rero handi hateganijwe akamara cya gihe agakurikiranwa n'abaganga umunsi ku wundi agapimwa, byagaragara ko yabaye muzima wa muturage akongera akabona gusanga abandi. Usibye n'ibyo rero mu ngo zacu mu baturage bamaze kubimenyera, iyo umuntu avuye mu mujyi bikagaragara ko yabaye ahantu hari igihe kirekire akaba ari mushya yinjiye mu karere, abaturage barabizi hari ukuntu umuturage yishyura mu kato ariwe mu rugo. Kabazi neza ko mu gihe cy'iminsi 14 azaba aretse gukora ingendo, azaba aretse guhura n'abantu cyane mu rwego rwo kugira ngo mu gihe yaba yanduye aba ashobora gukurikirana atagira n'uwo yanduza. Ariko muri ya minsi nanone akaba akurikiranwa n'ibitaro na centre de sante mwegereye. Ubwo bwose ni uburyo bwagiye bushyirwaho kugira ngo hatazagira umuturage wacu ashobora kuza ari umwe akaba yakwanduza abandi, cyangwa twagize ibyago ya COVID yinjiye mu karere ikaba ishobora gufata abantu icyarimwe mu gihe gitoya. Hari uburyo mu bice bitandukanye aho COVID-19 itaragera wasanga abaturage bavuga ati twebwe se ko ntayihari iri mu gace runaka, ugasanga bari gusa nk'aho babiharira abandi. Abaturage nabo bo mu karere ka Ngororero barabyumva nubwo idahari ko bagomba kwirinda koko bagakurikiza ayo mabwiriza umunsi ku munsi. Murakoze cyane. Aha navuga ko abaturage bacu barabyumva, n'utabyumva kwe kubyumva. Kubera ko kuba COVID itari iwacu bishoboka ko atari kuvuga ko nta muntu yanduye wahageze, aho gashoboka ko yarahageze agasanga twaririnze bityo ntagiho yanduza. Rero ntabwo kuvuga ko itaraboneka nta muturage barayisangaho ntabwo byatuma umuturage atirinda, ahubwo ntekereza ko bimuha kwirinda kurushaho. Kuko igihe icyo ari cyo cyose tuzi kuyindwa indwara ukuntu yandura, isoko rya Ngororero ririmo abantu batandukanye, ishobora guturukamo abantu baturutse Muhanga, baturutse Kigali, dufite za gari zitandukanye zakira abaturage umunsi ku wundi, dufite amajanse akorera mu Ngororero atandukanye yakira abantu, ahose bigaragara ko uburyo bwo kwandura tutabaye maso natwe burahari. Ahubwo abantu dukomeza kwirinda kugira ngo hatagira uwakwandura. Reka gushimire cyane tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu ishusho y'akarere. Turi kuganira n'umuyobozi w'akarere ka Ngororero. Ubutumwa muha abaturage ni ubuhe, by'umwihariko abaturage bo mu karere muyoboye? Murakoze cyane. Icya mbere turabanza twibutsa abaturage ko iki cyorezo turi duhanganye nacyo ari icyorezo buri wese agomba guhangana nacyo,
kitareba umwana kitareba umusaza kitareba umuntu uwari wese wenyine ako kitureba twese kitureba twese buri wese yumva ko icyo cyorezo kukirwanya n'inshingano ze niba dufashe rero dufatanye twese iki nanone murazi neza ko amabwiriza yo kurwanya covid muri iki gihe turi mu gihe cyo gufungura insengero kugira ngo abantu bongere gusenga turasaba abaturage rero kubahiriza amabwiriza yatanzwe hari timu y'umurenge igomba kubanza yareba ko buri rusengero rwujuje ibisabwa hanyuma timu y'umurenge igatanga raporo ku karere akarere nako kakihutira gukora gusura cyangwa no kureba ko bya bindi byakozwe byubahirijwe neza hanyuma kagatanga uburenganzira umuntu rero ufungura aho basengera agomba kuba afite icyangombwa yahawe na karere turasaba rero abaturage bacu ko bubahiriza ayo mabwiriza kugira ngo bishobore kugenda neza kubera ko mu rusengero si ho hakwiye kwandurira abantu ahubwo mu rusengero bakagombye kuhavana umugisha ntibakwiye kuhavana covid ibyo rero amabwiriza ntibayubahirize neza ikindi nanone nyuma kubahiriza amabwiriza twinjiye mu iterambere ry'akarere turasaba abaturage ba Ngororero gukomeza gukora nk'uko babisanganywe bakomeze gukora hari ibikorwa byinshi bituma umuturage ashobora kuva mu bukene yaba ibikorwa leta itera inkunga aho abaturage ibikorwa bya VUP tukubaka amashuri hari ibikorwa bitandukanye biri gukorwa turifuza ko buri muturage ugize umugisha akabona amafaranga ayo mafaranga yakoreshe neza ntitwerwaye tubikoreshe neza ibyo tubonye kugira ngo turusheho gutera imbere mu iterambere iki nanone turakomeza kubashimira kuko abaturage bacu ba Ngororero dukomeje kumbatira ubumwe bwacu dukomeze kumbatira umutekano twese dushyize hamwe kugira ngo twiteze imbere kandi ari nako dutera inkunga wa muturage wacu uri hasi kuko abaturage ba Ngororero wa muturage udafite ubushobozi dukora umuganda tukamwubakira dufite abaturage twubakiye muri iki gihe umwaka washize nubwo dufite abandi baturage tuzubakira basenywe n'ibiza badafite n'ubushobozi ariko muri uwo muganda wacu tukagenda dufashanya tukabikora neza ikindi nk'abaturage abaturage ubuyobozi nabwo bukazamo ariko abaturage buhari n'ubwo abaturage burahari abayobozi wenda bakazana amabati abaturage bakora n'ibindi bisigaye turi kubaka amashuri turifuza ko abaturage amashuri nayo abana bacu ni ngombwa ko tugira uruhare mu kubaka ayo mashuri ariko nanone n'igihe kitangira abana bacu bose bakazajya mu ishuri rero ibikorwa bihari ni byinshi bisaba ko buri wese agomba kubigiramo uruhare kandi kugira ngo dufatanye twubake akarere kacu murakoze cyane arakoze umuyobozi w'akarere ka Ngororero ndayambaje Godfrey reka ngushimire cyane umwanya tumaranye ikiganiro tugiranye nizera ko abadukurikiye aho muri mwese by'umwihariko abatuye mu karere ka Ngororero uko umuyobozi abivuze twizere ko ariko bimeze kandi tuzi neza ko muri iki gihe mukomeje kwirinda mukomerezaho kuko kugeza kuri ubu niba nta muntu uragaragara nuko hari uruhare mwabigizemo haba ari umuyobozi ndetse n'umuturage muri rusange reka mbashimire mwese twabanye muri iki kiganiro ishusho y'akarere ndagushimiye cyane meya nakoze cyane namwe turabashimiye nitugaruka kandi muzongere mutwakire utazaza muri Ngororero noneho tuze no gusura mu mahoteli karibu muri Ngororero rwose BTN karibu murakoze cyane reka mbashimire turacyari mu ntara y'iburengerazuba turaza kuganira kandi mu isaha ikurikiraho n'umuyobozi w'akarere ka Nyabihu yemereye Liliane iradukunda mukomeze mugire ibihe byiza murakoze.